Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Verse Made Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga moderi, agace ni aka 76. Uyu munsi rero mbazaniye akamoderi keza cyane. Iyi moderi tugiye kwiga, ngiye kukwereka ukuntu wakata ijosi rya V ariko ugashyiraho na moderi, kandi mu buryo bworoshye. Biriya bintu byo gushyiraho moderi bikunda kugorana ku bantu bamwe na bamwe bitewe n'ukuntu wakoze biriya josi, ariko reka nze mbikwereke byoroshye. Ni ukuvuga ngo aha ngaha rero dufate nk'aho ari igipande cy'imbere ngiye gukata, noneho ngiye gutambika wenda imibare y'ijosi, wenda ngereranye, sibyo? Reka ngereranye, wenda mvuga ati reka ntambike nka 4, noneho manuke wenda, nimba ntambitse nka 4 wenda hano uri kubibona, wenda reka ngire nka 4.5 aha, noneho manuke wenda nka 5. Ni urugero, iyi mibare ntabwo ari iya nyayo, ni ukugira ngo gusa nkwereke ukuntu wakongera moderi. Noneho mpita umurongo uturuka muri ya 4 ugera hariya hasi, urabona ko nyine mumeze nk'umuntu ukoze akantu k'aka V, ariko uraza kuyibona neza mu kanya. Noneho wenda ngereranye wenda nk'hariya ku maha, mvuga ati biriya ni ibitugu, amaha ari hariya. Ni urugero, wenda namanuka n'imibare mbonye. Si ngombwa ino mibare ndi gukoresha ngo nawe ariyo uzakoresha, ngo ni uko ariyo wabonye nkoresha hano. Ndi kugereranya, ni ukugira gusa nkwereke uko wakorera moderi y'imbere ku ijosi. Noneho rero wenda kano gapande reka ngahereza uburebure, wenda bagarukira nk'hariya, wenda nko ku 9, ntacyo biraba bitwaye. Ni ukuvuga ngo ririya josi rimeze kuriya rikunda kugorana pe. Umuntu akubwira ati nkorera kano ka V ariko kajyaho kano kantu k'ibara kameze gutya, wowe ukabikora bigahengama, bigakurura, ntibinakunde. Ubundi ririya josi riragora, nubwo urireba ukabona riroroshye, ariko ku rundi ruhande iyo umuntu atarizi niryo josi rya mbere rigora kandi ryoroshye. Ni ukuvuga ngo rero ndaje ndikwereka hano ukuntu warikora neza. Urabona ko hano maze gukata hariya hasi no ku mpande. Hano ndimo ndakata ku maha nyine, kwa kundi umara gushushanya akavuga ati ubwo maze gushushanya reka nkate, nyuma yaho ndaza kujya guteranya. Ibyo ni ibisanzwe, murabizi. Iyi moderi harya ikunda kujya hehe cyane cyane? Ku myenda wenda, urabona nk'imyenda ngo yo kwa muganga, cyangwa se reka n'imyenda isanzwe nk'akariba cyangwa agashati n'agakanzu washyiraho ino moderi. Ijosi rya V rikorwa ahantu henshi, gusa nyine aho dukunda kuribona cyane, nka iriya myenda y'abantu bacuruza nko mu mabusheri, bacuruza nyine akantu, namwe nako murabizi, ndeka ndeke kubitindaho. Cyane cyane rero imyenda imeze gutya ifite tuno tumoderi tw'utu V, cyangwa se abantu bateka, kandi wowe nimba uri umutayeri uyivuga ngo iyi ngiyi nzahurira hese nayo. Aha kanikomereze. Nyuma y'uko maze gukata kiriya gipande rero, hano ngiye gufata ka gatambaro bakubwiye ngo uzavangemo. Ubundi ni gutya bakubwira ko ati ndashaka ijosi rimeze kuriya, umvangiremo akabara runaka, cyangwa se n'inifomo ifite tuno tubara ku ijosi. Ni ukuvuga ko kano gatambaro wenda ngiye kugahereza nka 2.5, 2.5, mpita nca umurongo. Wowe utarajya muri groupe ya WhatsApp uri kureba iyo nimero, utegereje iki? Abandi bagezemo kera, bageze kure, wowe urimo gucikanwa. Reka nkwihorere rero. Kano gatambaro ngiye gukata, ntabwo ndi bukate agatambaro kamwe, ahubwo ndakata udutambaro tubiri tungana. Udutambaro tubiri tungana. Dore aka ni aka mbere n'aka kabiri kazinga katukabona. Ubundi ni gutya bigenda. Ubundi iyo hari ukuntu bakubwira ngo nyine n'amaboko, ngo uzashyiraho akabara, ijosi ushyireho akabara, ikora ushyireho akabara. Ni gutyo bakubwira. Muri kaza nzabigisha na rya kora bakora ry'agasankora, ariko rifite akantu k'akabara nk'aka kagiye ari akabara gato cyane. Ndashaka nujye kuzaribigisha, kuko ibyo byose muba mukeneye kubibona. Mbabwira ati abantu mukeneye kwiga ipantaro ya kigabo, ni vuba aha ngaha. Iri bana basezeranyije cyangwa moderi nabasezeranyije ifite ibishumi ku ijosi, naho ni vuba aha ngaha. Murabona ko igikapu cyarangiye, ariko indi season nayo igiye kuza vuba. Ni ukuvuga ngo rero hano agatambaro ka kabiri nako reka ngakate. Nakubwiye ngo nkeneye udutambaro tubiri. Nyuma yo kudukata rero, ntuzahite wihutira kujya kudushira kuri kiriya gipande cy'imbere, hoya, kubera ko bishobora guteza ikibazo cyo kuza kutagororoka. Buriya kugira utere ipasi bigororoke, buri ikintu bita virizoline kibigiramo uruhare. Ni ukuvuga ati mbere na mbere kamara nzane agapasi hano hafi, mfate virizoline, mbanze nomeke tuno dutambaro. Ubirebe neza, iyi moderi nakubwiye ngo utayisuzugura. Hari abantu babona ngo ni V, ngo nta birenze biriho, ngo ni akabara. Nakubwiye ngo iyi moderi ntabwo yoroshye. Ibintu by'ama V n'ababoshyi ndabasuhuje, ni mwe mukunda kugongana nawe cyane muri ya mipira ya kinyeshuri cyangwa imipira ifite ama V. Murabizi, kuyakata mu mashini ntibiba byoroshye. Hari aho noneho biba birenze cyane, ariko nyine nta nubwo birenze cyane ku muntu wese. Hano urabona ko za kavurizoline ni ukomeka bisanzwe, ariko byaba byiza tuno dutambaro, buri gatambaro ngiye nomeka nibura icya kabiri cyonyine. Ubwo ndavuga igice aricyo nometse. Ndaje nabyo mbikore, kugira ngo nyine kataza nko kubyimba cyane ukuntu. Nyine bikagaragara nabi kuri moderi. Icyo nshaka ni uko kamera nkaho gakomeyemo, kakagororoka. Ntabwo nshaka ko kabyimba cyane birenze. Bivuze ngo reka hano mbaze dukatemo kugira ngo dutandukane. Nyuma yaho iriya horizon kaze nshaka ukuntu hano ni ukureshyeshya, kaze nshaka ukuntu nayigaburamo kabiri. Nyine iriya amaze komekaho hariya. Ngiye kubaha amasomo muri ino minsi, ngiye kubaha amasomo menshi kandi yihuse cyane. Mwihangane rwose, ndimo kuyategura. Muzamubona videwo zitinda, haba hari impamvu. Ubu ngubu ngiye kuzana icyo nakwita karibaya keza cyane, agakapu kandi, ipantaro, ibyo byose ni ibintu, manto, ibi byose ngo na ya kanzu ngo bakenyerere imbere da. None bajyana kubabwira utu dutambaro rero, iyo uri kukomeka, ndakomeka nyine ngahinemo kuriya nari mbikoze. Noneho horizon ngiye kuyegura uruhande rumwe hano, mubirebe, kano gahande kamwe ngakateho ngakureho kugira ngo itaza kubyimba cyane. Ntabwo nshaka iza kubyimba cyane kubera ko iyi ngiyi ntabwo ari zimwe zoroshye zo mu matise cyangwa za mwayene. Iyi ni ikomeye yo mu maribaya, ngo bayita ikomeye yo mu maribaya. Nibyo, ni ukuvuga ati rero hari ukuntu yabyimbamo kandi ntabwo mbishaka kubera ko igerekeranyije n'agatambaro nako nakazinze, nawe urabyumva. Noneho n'ahandi nawe reka mbikore. Urabona ko wa mubare nakaseho kano gatambaro, kano gashumi, urabona ko nongeye nkagahina, ngatera ipasi, hakajyamo akantu kameze nk'akarabo, kandi nkagahina ku buryo bungana. Nizere ko ibi byose uri kubibona. Aha hano nyine ka horizon kaba gapfuye ubusa gatoya. Ubundi iyo nkibimenya nari kubikora mbere, noneho nkajya nomeka agace, ariko nyine nta kundi, nivuguruje nyuma ndavuga ati reka nomeke agace, nibyo sawa, kugira ngo bitazabyimba. Ega bishobora no kubyimba hano ntunabibone, ariko wowe wenda ukazabikora bitewe n'uko wabyometse, uko wabiteye, wenda no kubyiga nturabimenya neza, icyo kibazo kikaba cyabaho. Mbagira ngo bitazakubaho. Ni ukuvuga ngo rero urabona tuno dutambaro tubiri ngutu maze kudukata, maze kutwomeka, natuzize, ndutera ipasi. Igisigaye ngiye kudushyiraho hano. Rero abantu benshi batekereza ko ijosi rifite akabara uteraho agatambaro kamwe kakagenda kagakata, kakagira kazamuka. Uyu munsi ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo ngiye gukora akajosi kameze nk'akave kuriya, ariko wakwibaza ngo se hari hagati na hagati ndahakora gute, ko nkuze udutambaro tubiri turaza guhurira hagati na hagati gute? Ese tuno dutambaro turaza kuba turyamye? Ndibuka ko nigeze kubigisha akantu k'akajosi k'akave, ariko ntabwo nakoze modeli nka gutya. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere hano ngiye kubanza kano gatambaro ngaterere he? Ngaterere he? Buriya ngatereye aho nakita ku bubi bwa kiriya gipande. Noneho ngiye guhindura urudodo kuko urabona ko hano ndimo ndavanga amabara. Ibi nabyo uzabyitondere bitazakugaragaza nabi. Ni ukuvuga ngo mu gihe ugiye kudoda ahantu, umenya neza ko urudodo rugiye kugaragara rusa n'ahantu uri kudoda. Urabona ko urwo hejuru rugomba gusa na kariya gatambaro, urwo hasi rugasa n'igipande cy'imbere. Bivuze ngo hasi harimo urudodo rusa n'igipande cy'imbere kugira ngo ngerageze njyanishe amabara. Hejuru nsizemo urunguru. Urudodo buriya nduhinduye ku bushake kugira ngo mubibone. Ni ukuvuga ngo hano rero mu kuhateranya ndagarukira, ntabwo ndi bugere kuri V hagati na hagati, ndagarukira hafi yaho. Hariya nasize utuntu tw'uturongo tw'ingwa, niho ngarukiye. Ndabizi ko hari umuntu ushaka gutekereza ngo buriya ngo nari kugatera ngo nyine ntakazinze kuriya, nkaza kugira nkakazinga nshyiramo akadodo. Nabyo byashoboka, ariko kubera iriya V ntabwo byashoboka. Ni ukuvuga ngo itegereze neza, ndi gutenga kano gatambaro hano, ariko simeri hagati na hagati hasi muri V, mpereye haruguru yaho gatoya. Nizere ko ibi ngubi bibonye. Wimbwira ngo nose wareba nko kuri kanga, gereranya, ariko ntuhere hagati na hagati hasi, kubera ko hano hasi hari ibyo ngiye kuhakoresha. Ndamutse mise mafunga ntabwo byaza kunkundira. Kandi ikindi ugomba kumenya ni uko utu dutambaro duteye ku bubi. Duteye hehe? Duteye aho nakita ku bubi bw'iki gipande cy'imbere. Noneho rero ikintu ngiye gukora, ngiye kuzinga igitambaro cy'igipande cy'imbere kuriya. Nimara kukizinga, dore sasa rero hano ibanga ni ukuvuga ngo kabaze nkozeho agapasi gato kugira ngo bise n'ibigororoka. Aha we ntabwo uri kubibona ko bitagororotse neza nk'uko mbishaka kubera ko ndi gufata amashusho. Ni ukuvuga ngo dore ibanga: hari ahantu nsize akaguru, ahabonye? Uba ugomba gushyira akagwa hariya hantu, ariko kiriya gipande cy'imbere kinini nagihiniye neza. Imbere yaho nagihiniye hafi no gushyira akarongo ku gipande cy'imbere, niho ngomba gushyira kariya karongo. Noneho hejuru naho nkagashyira hariya neza aho igipande cy'imbere gihiniye kuri iriya V yo hagati na hagati. Ni ukuvuga ngo uyu murongo nsize hano w'ingwa ngiye gushyiramo akadodo, ngiye gushyiramo akadodo, ariko ugomba kumenya neza ko ugomba kwegereza akadodo kiriya gipande cy'imbere, ariko ntugakoze ku gipande cy'imbere. Ariko umva, kagasa naho kegereho ku buryo gato gusa wahita ukoraho. Kahita gakoraho wibeshye gato. Noneho nimara kubikora kuriya, mpita nshyiramo ka kadodo. Sasa rero dore ngaka kariya. Iri ni ryo banga rya mbere ryo gukora ino V ikaza isa neza. Ninkubwira ngo isa neza, ubyumve. Do nibi, nta bindi, ni ibi ngibi. Wakwibaza ngo noneho bino bintu nkoze biraza kurangira gute kugira ngo iriya V ifite akabara ko kwize kuriya? Nk'uko ubireba hano, dore ukuntu birangiye bimeze. Mbese ko nkataho gatoya, umenye ko hano ino V iryamye ku, ni ukuvuga ngo iri bara nsizeho hano riri ku bubi. Noneho ngiye guhita ntera agapasi hariya, ziriya couture nzisanze. Uba ugomba kuzisanza, ni itegeko. Sasa rero nyuma yo kuzisanza, ubu noneho nibwo ngiye kujya namanura ka kadodo natangiriye hejuru gato, nkakageza muri V, nkongera ngahita nongera nkakazamura. Icyitonderwa: nimba ugeze hari hagati na hagati hasi, menya neza ko wageze kuri V. Hari umuntu ugenda agahita akata. None iyi mashini ukuntu idoda, abantu baza gukanika imashini murabizi, ahantu wamanura urushinge hagati na hagati muri V, urudodo ntirufate. Rero waza guhindura V ukagira ngo wakoze uruziga, ukabona nyine nta kantu gasongoye hagati na hagati karimo. Ujye umenya neza ko wakoze akantu gasongoye hari hagati na hagati nyine. Umanura rwa rudodo, ukora aka V, wongere ukazamura, noneho uhita ukata kuriya kugira ngo nuhindura bihindurike. Ibi ngibi murabizi, iyo umuntu akase kuriya mba ndi kugira ngo mu gihe ndi bube mpinduye bize guhindurika bitangoye. N'ubundi birangoraho gake, ndabizi, ariko ntabwo ari cyane kurusha uko wahindura utahakase. Wabibonye hano no gukata utudodo gusa, gukora agasuku. Noneho zino couture ukuntu ziba zahingutse hasi, hari ahagana hasi mba agomba kuzikata kugira ngo ntizihinguke. Do kuriya hari ukuntu ziba zahingutse hasi, ntabwo biba ari sawa. Noneho wakibaza ngo nyuma y'ibi ngiye gukurikizaho ibihe? Iyi V iba isobanutse, iba igororotse. Wowe ijosi ukata, uzakora ijosi nk'ibisanzwe. Njyewe utajya kugeranya ngo ibi nakoze ngo nibyo uzakora, ngo natambise umubare uyu n'uyu, ngo manuka uyu n'uyu. Njye nakwerekaga gusa uko wakora ino modeli. Sasa rero ngiye kumera nk'aho mpinduye V, ariko sinyihindure neza. Sinzi nimba icyo kintu ushatse kuvuga uri kucyumva. Ni ukuvuga ngo dore, reba hano, dore ukuntu byari bimeze. Ndabikora kuriya, mbanze nshyiremo ka kadodo gatuma umwenda wundi utahinguka cyangwa biza kugororoka neza. Kubera ko ngiye kudoda ahagana ahari ibara nari nahinduriye urudodo, ngiye kongera mpindure urudodo kugira ngo ahantu ngiye kudoda ngerageze nsanishe indodo. Nkubwira ati nukora ibintu nk'ibi ngibi, cyangwa nayo yaba ari indi myenda nk'amashati ya kigabo, amashati y'abamama, ibintu nk'ibyo, jya ugerageza nyamuneka. Hari ukuntu uvanga indodo imbere ku bubi ngo ntizigaragare, ugasanga byabaye akavuyo, byabaye umwanda. Jya ugerageza ujyanishe indodo, umenye nimba hasi wadoze hameze gutya, urudodo rwaho hejuru, nimba wadoze hameze gutya, urudodo rwaho. Gusa hari ukuntu nyine imashini igira gutya, urudodo rwo hasi ikarukurura hejuru, rukaba rwagaragara rimwe na rimwe iyo ifite ikibazo, nibwo biba. Cyangwa se urwo hejuru ikarukurura hasi, rugasa n'uruhingukaho, ukagira ngo rwaranze kandi rutaranze. Tuzabyiga mu isomo kwiga gukora imashini, mbere ukuntu iki kibazo wagikemura. Akenshi bikemurira ku makoti. Ni ukuvuga ngo dore wabibonye, nyuma yo gushyiramo kariya kadodo, noneho ngiye kujya nabihindurira imbere. Ubu ndabizi abantu benshi kano kadodo mugiye kuvuga dore se agasizemo gute se? Dore hano ngiye guhita mbihindurira imbere neza neza. Nkibihindurira imbere byonyine bihita bisa n'ibyikose. Kariya kadodo impamvu ngasizemo ni ukugira ngo bigororoke hariya, kandi ikindi hari ukuntu igitambaro cy'igipande nyirizina cy'imbere gisa n'igihinguka ku kajosi, kandi ntabwo mba mbishaka. Noneho uhita utera agapasi kuriya. Kano kabara ni keza, kano ka V karanyorosheje, karagororotse. Nimba utayikunze sinzi pe, kubera ko ubu buryo nkoresheje ni uburyo bworoshye. Nakubwiye ngo mu isomo kwiga moderi twigeze kwiga iyindi V imeze nk'iyi, ariko nyine ntabwo ikoze nk'iyi, biranatandukanye cyane. Urebye iyi ngiyi niyo buri wese yakora kurenza imwe twize bwa mbere. Wabonye? Noneho rero ni ukuvuga ngo hari uba ugomba gutera ipasi, ukamenya ko wagororotse neza. Noneho ka kafirizo agahita kabigiramo uruhare. Iyo katagiyeho, hari ukuntu bishobora no kuguteza ibibazo, biba bisaba kwitonda. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha ikintu ugiye gukora, ngiye gushyiramo akadodo inyuma kuri iriya V ahagana hariya nyine ku ruhande handi, ariko akadodo karaba gasa na kariya kabara nasizemo, ko niko ngiye kudodaho. Noneho nimara kugashyiramo hariya, menye neza ko ahagana hasi hasa n'igipande nyine cy'imbere nyirizina nakase, bivuze ngo urudodo rwo hasi n'urwo hejuru ntabwo bisa. Kugira ngo nkore ibintu bifite isuku, kano kadodo, nimba utazi gukuba ibitenge, utazi kunyorosha urudodo kuba ibitenge, akadodo ntabwo wowe wagashobora, bizasaba ko baza kukitoza bihagije. Kano kadodo ugashyiramo kagororotse, kari ku ruhande. Nta mwanya na muto wemerewe kuvuga ngo urakase, ngo nyine ngo hari umuntu ugutirishije. Kano kadodo ugomba kukanyorosha neza cyane, ku buryo umuntu areba iyi moderi wakoze akavuga ati: "Ewana, iyi ngiyi ni akamagaze pe." Ewe, ubuse kavuye mu zihe nganda zahe zo mu mahanga ra? Ni made in iki? Ni made in ikihe gihugu? Nibyo ngibyo uhita utekereza, kandi se ugasanga ni umutayeri uri hafi yawe ubikoze. Kubera iki? Nyine abikoze neza. Nibyo by'ibi ngibi nanjye ndimo ndababwira. Hariya nubwo uhita nkata ibirengaho, ubu moderi irarangiye. Wabonye moderi nziza gusa siri kwiza. Turizi ibintu nk'ibi ngibi muba mubikeneye, muba mushaka kwiga amanerivire gusa na ziriya moderi zino zo kumareba. Se ibi ngibi byo ubundi nakubwiye ngo buriya mwebwe abatayeri, buriya muba muri mu mutego ukomeye, kuba ushobora kuvuga ati: "Ntegereje umuntu uri buze, ntazi ikintu anzaniye, ntazi moderi anzaniye." Uze saza ntayizi, namuhakanira gute? Ngo reba inyuma, do, reba neza, do, ndebera nawe. Ndebera iyo vinci imeze neza pe. Noneho ushobora kuvuga ati: "Wenda ijosi ni rinini, ngenda ku ijosi rimeze gutya." Ni njye hano nagereranyije, wenda nakoze n'ijosi rinini cyane, nagutambika wenda gatatu, ntawamenya. Ariko njye nakubwiye ngo icy'ingenzi nashakaga ni ukukwereka iyi V bayikora gute ifite akabara. Dore ka kadodo nababwiraga ku ruhande, reba ukuntu wakareba neza. Reba, uri kukabona? Wakabonye ku ruhande? Umva, karagororotse ku rwego rwo, umva, sinzi ukuntu nabikubwiramo. Noneho hagati na hagati hariya wagira ngo nta nubwo ari udutambaro tubiri k'utubara nasizeho. Kubera iki? Naduteranyije mu buryo nyine utanamenya ko ari udutambaro tubiri. Dore moderi yacu hano yarangiye. Wayibonye moderi? Nkubwira ati Reverse Made in Rwanda TV, moderi zirahari nyinshi. Ubundi umuntu nkurikirana ntabwo yigeze abura moderi na gato. Ahubwo umuntu utankurikirana niwe uvuga ngo: "Gusa ubu nzamenya moderi gute?" Wabonye twa tudodo? Dore kwa ibintu ndo ndimo ndazoominga gutya kugira ngo nkwereke turiya tudodo. Do, itegeze, reba turiya tudodo, watubonye? Do, ndebera, dore hari hagati na hagati hariya, reba kariya akadodo neza neza, wavuga ati: "Uyu mwenda ni magazi." Ibi rero nibyo usanga umukiriya agutunguye ati: "Ngewe ndashaka akajosi kameze gutya k'akave." Gashobora no kuza ari akariba yereka. Abantu bakunda bitandukanye, akariba k'akave gafite amaboko ameze ukuntu, modeli zitandukanye, ariko imbere kameze nka gutya. Ishobora kuza ari agashati, ishobora kuza ari bya bideni babwiraga ngo wenda nk'abantu bo kwa muganga bakunda kwambara amashati cyane cyane y'utuve, cyangwa se abantu wenda b'abatetsi, birumvikana, cyangwa abantu bakora mu mabusheri bacuruza nyine akaboga, birumvikana. Umva, n'abantu basanzwe, imyenda isanzwe umuntu yiyambariye akave nk'aka. Ibi ni ibintu uba ugomba kumenya nk'umutayeri. Kubwira ngo wakoze kunkurikirana Reverse Made Rwanda TV, ndabakunda cyane. Kandi ikindi, umenye neza ko wakoze subscribe, niyo ya mbere y'ingenzi. Hanyuma ikindi, aya masomo yose ava mu nkunga muba mwayatanze, hagiyeho n'inkunga ya mwarimu wanyu. Kandi ibyiza biracyaza, ntucike intege uvuga ati: "None amasomo yarabonetse, ejo ntabonetse." Ni ukuvuga ngo uko abonetse niko nyabaha. Kandi buriya inkunga zibonetse ku buryo bukwiye, yaboneka cyane birenze uko mubitekereza. Buriya iyo yaje gake, inkunga ziba zaje gake; yaje cyane, inkunga ziba zaje cyane. Ni ukuvuga ngo niko biba bimeze. Universe Made Rwanda TV rero, bye bye, ndabakunda cyane. Ibyiza biracyaza. Kandi nyaboneka subscribe ni ingenzi, comment ni ingenzi, like ni ingenzi, share ni ingenzi. Ibyo bintu byose uba ugomba kubikora. Rero reka tuzasubire mu zindi moderi. Ndahari, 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 igihe cyose mpari muzambona. Bye bye. Ikibazo cyo kubura video za Valence Made Rwanda TV cyakemutse. Wowe ikintu uzajya ukora, ngo hano kuri YouTube hariho video nyinshi. Urabona ko haba hariho video zigiye zitandukanye. Ujya hano muri research, wandikemo ngo Valence Made Rwanda TV. Ni ukuvuga ngo hano ushobora kubona amasomo atandukanye yose nakoze cyangwa amamodeli atandukanye. Umva, byose ukabibona. Wowe hano muri research wandikemo Valence Made Rwanda TV, uhita ukora hariya kuri research hano ku ruhande, urabona video hano nkeya. Izi ni video nke uri bubone, ntabwo biba birangiriye hano. Wowe ikintu uri bukore, urazamuraho gatoya, ugenda uzamura, yaba telefone yawe cyangwa mashini, uzamureho gatoya gutya, ukomeze uzamure, ugarukire ahangaha ubona agafoto kanjye. Ni ukuvuga ngo hano hari ifoto yanjye, ariko ukabona ko hano handitse Valence Made Rwanda TV, uza ukandeho. Ukimara gukandaho rero, hano namaze kwinjira muri channel. Ni ukuvuga ngo hano hari subscribers zose mfite, amavideo yose mfiteho. Hano turi muri home. Ni ukuvuga ngo uravana hano muri home, uhita wimurira hano muri videos. Ukimara gukandaho, urabona video zose nakoze. Ni ukuvuga ngo wa muntu ukeneye ngo amasomo yabanje, ngo andi mamoderi, ngo ibindi bintu bigiye bitandukanye, ni buno buryo. Dore video zose nagiye nsohora, zose wazisanga hano. Noneho hari nk'ukuntu umuntu aba areba video akavuga ati: "Njye hari video ndi kureba y'isomo, ariko andi masomo yabanje ndayakura he, cyangwa izikurikira ndazikura he?" Dore wowe rero kaze nkwereke. Ni ukuvuga ngo dore uba ureba video gutya, ukavuga ati: "Izindi video ndazikura he?" Ngwino hano imbere y'agafoto kanjye hano, niyo wakanda ku gafoto winjiremo. Noneho hano hari home, uhita ujya kuri videos, noneho uhita ubona video zose. Nizere ko usobanukiwe, iki kibazo kitazongera kukubaho. Nkubwira ngo rero utarakora subscribe wayikora. Nyuma yaho reka dukomeze. Bye bye.